Ngira ngo muri kubona imirwano y'abapasiteri babiri baje kuza kuba barwanira mu rusengero mu materaniro hagati. Ibyo rero nibyo tugiye kugarukaho muri iki kiganiro. Ndagira ngo wicare untize umwanya, hanyuma ngo usobanurire mu minota mikeya, nkubwire ibi ngibi byabereye hehe, ese ni bande babikoze, ese kubera iki byabayeho, byari byagenze gute? Nibyo rero ngiye kugusobanurira mu magambo makeya mu minota itarengeje 10. Wowe ikintu bigusaba ni ukwicara ukantiza amatwi, ukareba aho iki kiganiro gitangirira ukageza aho kiri burangirire, kugira ngo uze gusobanukirwa n'iri shyano ryaje kuza kuba ryacika umurizo, byaje kuza kuba ryatera aba bapasiteri kugeza ubwo barwaniye mu rusengero imbere y'abayoboke b'idini ryabo. Njye mugiye kubana muri iki kiganiro ni Kizo nk'ibisanzwe. Iyi ni Duhinduke TV. Narababwiye ngo inkuru nk'izi ngizi ntabwo zizajya ziducika. Ibi ngibi tubikorera kubaka sosiyete nyarwanda, ntabwo tubikorera gusenya sosiyete. Tuba tugira ngo abo byagaragayeho cyangwa se n'abandi bitaragaragaraho bakumire bitarabageraho, ndetse kandi n'abatumirwa cyangwa se abayoboke cyangwa se bamwe mu bajya gusenga bajye bamenya n'aho basengera, kugira ngo bashishoze neza nyine, bajye bamenya n'abapasiteri cyangwa se abashumba babo. Hanyuma rero ati byagenze gute? Hari ku itariki 23, ubwo ni ku munsi wa gatandatu ejo bundi. Iki ngiki cyari igiterane cyari cyabereye muri ADEPR Nyarugenge. Ubwo abazi ADEPR Nyarugenge, ubwo nureba ku mashusho uraza guhita uhamenya nimba usanzwe uhazi cyangwa se nimba utanahazi, ibyo ngibyo ubyizere kubera ko nkuzanira amakuru yizewe. Hanyuma rero nimureba neza mu mashusho, uyu mugabo muri kureba uri kubwiriza, uyu nguyu niwe ukuriye idini rya ADEPR, bamwita Izayi. Uyu nguyu niwe ukuriye idini rya ADEPR muri rusange, uyu nguyu uri kubwiriza muri kureba. Kandi nureba neza murabona ko kuri aritari cyangwa se ku gatuti n'ubundi harasa neza na hariya bari abagabo bari kurwanira kuri iyo video yindi iri ku ruhande. Ngira ngo uri kubibona neza cyane. Ibi byose rero byabaye umunsi umwe, aho aba bagabo bari kurwana cyangwa se aba bapasiteri bari kurwana, ndetse n'uyu mugabo Izayi aho ari kubwiriza. Ibi byose ni ku munsi umwe. Ati byagenze gute rero? Nk'uko nari mbikubwiye, bari bari mu giterane, ni igiterane cyari cyabaye. Hanyuma muri icyo giterane cyari cyabaye rero, bari batumiye amwe mu makorari cyangwa se abaririmbyi bari baje nyine kuririmbira muri uru rusengero rwa ADEPR Nyarugenge ruherereye hano mu mujyi wa Kigali. Hanyuma rero uyu mugabo uri kurwana washoje intambara, watangije intambara, n'ubundi ngo asanzwe afite akabazo ko mu mutwe. Ngo ako kabazo ko mu mutwe yagatewe n'uko mu minsi yashize cyangwa se mu myaka yatambutse yigeze kugira gutya umubiri uramutoteza, hanyuma kwifata biranga, ashiduka ngo yaryamanye n'umukobwa we abyara, hanyuma bakora igikorwa cy'imibonano.